duhawe amakuru yuko uri kugurisha inzitiramibu ngo urafungwa. Uwe turamugeza ni ukuri. No no no. Ari gucyo bimeze reka tutegereze turareba. Ahubwo reka twihute tudasanga abanyabuzima batashye. Umva. Twe turi kwihuta ushaka tugufashe iki? Nge nimukiye na havuba ndagira mu ndangira akagari gaherereye ko mu mishani kongo cyo gufata inzitira mibi. Yesu. Natwe niho turi kugana. Ubwo twantambikana. No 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 no. Kombo nusana bagabose. Ubwo asuzagira umunwa kugeza ryari? Ya, umujyango wo mu rugo abagore bakunze kumera ubwana. Ugize ngo bitewe n'ubwongo. Jesus! Ibyo turabimenye ahubwo tugende tudasaba kugari bafunze cyangwa abanyabuzima batashye. Icyo nicyo cyo. Mbage comedy, mbagwe ukunda cyane, umwuhoro usetsa abajene. Comedy ze zirarenze, ku mbuga hose yaratwitse, mu mfata huko imbavu ziracitse. Uhoro se sibyana amaniga yo ntiwadeba abaviye bo birarenze bo bashyizemo n'ibiceri byabo unabo wisibiye. Mbagwe comedy, nasa somedia without mbagwe comedy. Now we do things we don't. Mbagwe comedy, mbagwe comedy, nasa somedia without mbagwe comedy. Now we do things we don't. Mbagwe comedy, mbagwe comedy, mbagwe. Mbagwe comedy, nasa somedia without mbagwe comedy. Now we do things. Nasoje ubu twatangira gutanga inzitiramibu. Reka tubanze tubamenyeshe uko zitangwa. Mwaramutse neza? Mwaramutse. Tugiye kuba inzitiramibu. Nta wemerewe kuyigurisha cyangwa agaruke kabiri. Iyo ufashwe urafungwa. Ikindi urangiza gufata inzitiramibu arasinya. Kuko mana gusinya nabyo birimo. Hahiye koko. Nukugira ngo tumenye ibihe abaturage twareje inzitiramibu n'abagerageje kugaruka ubwa kabiri tukabavumbura. Jesus is Lord. Hey! Ko nkamwe murandeba iki? Nukuru kibaza ibibazo bidasobanutse. Ariko ibyo umwana avuga nibyo? Yes we. Ariko mwageretse kugira amagambo menshi. Aha, nawe ayo ufite ntabwo akorohera. Akana wenda kudunda. Akana nakodya. Jesus! Mutuze, buri muturage arajya afata inzitiramibu bitewe n'uko umuryango we ungana. Ntimwasobanukiwe ubu twatangira.
nande ah nge nitwa nzaba vinyuma yata what amazina y'umwana ni mama rukara mama rukara utuye mu yo murenge nge ntuye mu murenge wa nyundo oh shit ufite abana bangahe ufite abana batanu ubwo nange n'umugabo tukababarinda oh shit ubundi umugore ugira ubwanwa abaho uya abakobwa bo mu rugo bagira ubwanwa bitewe n'ubwoko Yesu we ngo tubyemere mugenzi wanjye agiye kugukora kuri ayo mabere yumve niba ari ayanyayo nge nta muntu nkora pe mbibabwire ko nge ubwo si ibintu biki mumereza supanete ngo ngiye gutaha mama rukara urahitamo supanete cyangwa gutaha hahiye koko nge ariko ndi original ni kare muze Uiteka kare mwa ya mae Ujize ngu Ava hanja hariko What? Okay. It was at this moment Wawo tukwa kufumbu ya Amazine yawe ni gase kula musenyi mbagwe Kanda jumu gore wawo ya geza anashe kufati nzi tiramifu Mugaru wa niki Niko nje epe muri kumbeshe Nonu ligiti jama voka Ujize ngu Ikosa wakozi Nuko wi hindu wa nyishu Kani duha wa makuru yuku Uruko gurisha nzi tiramifu wa ura fungwa Mbakla Uyu wetu na mugesa Nukuri No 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 Ariko ngira ndi kwifondera ubuzima Yesu